Ruhaya. Nzovu! Nzovu! Ruhaya. Ndakumva Nzovu. Uje kuntera iwanjye? Cyangwa nzanye yanjye nirwanira? Nzovu ntago nje kugutera rwose. None ko mbona uri n'ibibando, uje iwanjye n'ibibando nk'ugiye kwitabara. Bimeze bite? Itabaro ryo ndiriho Nzovu. Itabaro ryo ndiriho. Uyu munsi ntago ndarana rwose. Ahubwo nyine ntago ndarana, itabaro ryo ndiriho kandi sinitego gusubira inyuma. Uravuga nde? Ushaka kwica umuntu? Sinabyigeze. Ariko uyu munsi ndabikora Nzovu. None ngambwire meze bite? Roho! Roho! Ndakumva Roho. Iki kibano ni iki? Iki kibano ni cyo kwica iki koko? Roho. Nabise Ro, ujya mu mugabo ntiyarubi ngo ajye kwivugana umuntu da. Ahubwo tangira adakora ishyano. Gisize ukuntu ndeba yabaye. Ruhaye. Ndakumva Roho. Ugiye gukora iryo shyano uri tumwe nande koko? Ako ntimuzi ka kana kajyaga kaza kudusura, kajyaga kaza kunsura. Kano hepfo ko kwa Gakwavu. Ndakazi, ndakabona. Karapfuye. Matete arapfuye. Barapfuye. Matete arapfuye. Atarwaye. Atarwaye. Icyo akora ngo yafashwe ejo nimugoroba avuye kwa Nyirimigina. Ehe. Roha, rekera aho nabyumvise. Niyo mpamvu rero atagomba kumbanaho. Umva ndakubwiye ngo ntabwo ari bumbaneho kuva yishe Matete. Ahubwo Nzovu rwose ngwino ujye kumfasha. Tukivuneka ataza no kuncika rwose untere umfashe rwose. Roha umva. Iyo yirarura rwose ntashobora kuyiryaho. Aho genda wenyine. Yajya kwica umuntu. Ubwo koko urantereranye koko? Oya. Ro. Ndakumva Rwose wambabariye wowe ukaza tukajyana ukantera ingabo mu bitugu. Koko umuntu atumareho abantu koko turebera turanga turanga. Ahubwo wantendeye Ruha, wantendeye pe. Rwose niko bimeze. Urumva? Nyamara rero mwashatse mwacisha make. Ibyo bishobora kuba ko. Oya vuga uvuye aho. Twigendere. Tugende Ruha. Akazi kanyu reka nigende. Ishyira mu Roza bangu. Cyoreje Ruhaya we naje. Niko Ruhaya na Roza. Ko muri n'ibibano iki gitero mu kigabye. Reka Mari, reka umuhanya tumazeho abantu. Urabona umuntu wo mu yicu wa mbere wa kabiri wa kangahe buri munsi. Hasoni. Koko. Ibi ntago dushaka kubyihanganira, niyo mpamvu twahagurutse n'ibibando. Ariko se mutubwira biteye bite Ruha? Gihorere mukobwa. Gihorere. Ntabwo muzi kakana kano hepfo ko kwa Gakwavu. Turakabona rwose. Gapfuye se? Kapfuye se? Yishwe n'iki? Kono kanyikundiraga. Bakagonze se byagenze gute? Mate. Matete we. Yo, icyakora birababaje pe. Bivugwa se wa mubyeyi we. None se ko mufashe ibibando nk'abaremye intambara? Umva Mari, intambara turayiremye. Nishaka ibe nk'imwe hita Imana n'abadaha. Urumva? Oya ro. Ntago ari abadaha, ni Hitler n'abadage. Yewe. Ariko Ruha, aba n'abakudutesha igihe. Nta soni, batwigendere tubahunge. Ariko se ko mutatubwira mugiye he? Mugiye he? Iyo tubabwira ikibazo cyacu nkaho mwatwumvishije, ahubwo mugatinyuka mukaduseka. Nese ubwo mugiye hehe? Nababwiye yuko ngiye kwihanangiririza Nyirimigina nkamuca ku burozi bwe. Nako sino kumucaho ntazongera no kurogwa kuko uyu munsi ntago ari buharare. Njye Ruhaya ndabivuze. Nese ushatse kuvuga ko Nyirimigina ariwe waroze uwo mwana? Ariko mare mwagiye mureka gukina, nta soni. Nese iyo ubona umwana bamujyanye kwa muganga bakamupima bakabura indwara, ntibamutera urushinge agahita apfa ako kanya bakirumutera ahita apfa. Kandi wibuke na Rutiri niko yapfuye. Si uko se? Urumva ariko Mariza nta n'ibyo abazi buriya. Rutiri ntabwo ari we wamuhitanye. Naho se ntuza uriya nawe uriya wundi nawe utuye harya hepfo haninde uriya nyine Rutiri yarapfuye, bukeye bwaho nawe arapfa. Icyakora bahereye kera bavuga ko Nyirimigina buriya ngo nisazi arihanura, buriya nta n'igikona ngo kiye gica hejuru y'urugo rwiwe. Si ibyo se arahanura? Ye, ibyo ndabyumva, ariko se mufite gihamya ki kigaragaza yuko Nyirimigina ariwe waroze uwo mwana? Ariko nibikira aho se Mari, ubu mugiye guhakana koko ko uburozi butabaho? Ntabwo muri Abanyarwanda, ntabwo muri abirabura. Rutiri yapfuye ate? Ntabwo yafatiwe mwino bikazamuka bwacye mu gitondo ngo yarwaye umwijima bakavuza ntiwanze gukira ukarangiza umuhitanye. Ngaho mwe mwiza nimudusobanurira ukuntu umuntu afatwa n'umwijima mwino, umwijima ufatira mwino, wanavuza umuntu ntakire. None se ubundi reka nkubaza, Gatoya we yafashwe ate? Ntabwo yafashwe yayura akayura bakajyana kwa muganga, bageze kwa muganga ngo yarwaye inzoka. Mumbwire ukuntu umuntu arwara inzoka yayura byarangira umuntu agapfa. Inzoka ntizivurwa, ko bazivuye ntizikire, ntabwo yarenze agapfa. Ariko Mari mwagiye mureka gushinyagura koko. Ninde uyobewe ko Rutiri na Gatoya ariwe wabahitanye? Nabihagaze hose. Ariko wa mugani Mari, ibi bintu ntabwo babyumvira. Umbaruha twigendera uburakari budashirira. Haya ariko ibi ni ibiki Banyarwanda? Ibi ni Ariko se uyu muntu ko mumubabaza habaye iki? Niko habaye iki ko uyu muntu mumubabaza? Ruhaya n'umugore we ngo bagiye kwihorera kwa Nyirimigina, bari kuvuga ko ngo ari we wishe Kamatete, none rero bashaka kujya kwihorera. Ntabwo ntuma muva hano. Aho mwaretse mwigendera. Ntabwo natuma muva. Kuba Matete yapfuye byo birababaje. Kandi rwose biteye n'agahinda niba hari uwabagize icyo akora kimwambura ubuzima yagomye pe. Ariko mwibuke ko nta tegeko rihana uburozi, keretse hari ibyo bamuhaye ibiribwa cyangwa binyobwa byamwangiza bikaba nyine byamwambura ubuzima. Ariko se ubundi Ruhaya nawe Rose, ubundi ninde wababwiye ko abapfuye bose bishwe na Nyirimigina? Mwese ubu mugiye gusuzugura abakuru nibo babivuze. Mwese ubundi muweweye yuko kuva kera uriya bavuga ko ari umurozi w'impanga, ubu se muweweye yuko arara ku ngo za rubanda acuragura, murabiyobewe. Rero mbabwire Ruhaya namwe mwese mureke dushyire amarangamutima y'akababaro ku ruhande, dukurikize amategeko. Muraramuka mukoze biriya bintu mugiyemo, amategeko ntabwo abaribera izuba rwose. Nimubareke bagende, nimubareke bagende babikore. Suzamerwa musa Nyirimigina araduye ku gasozi yirukanka none namwe muracyari aha ngaha. Musuzamerwa musa ararenze yagiye, turahuje. Ewe birakubabaje se Ruha? Yagiye. Ruhaguruka. Murimo kumva? Murabona umwanya wose mwadutesheje, nta soni. Muzabishime mwarogewe. Ngaha nimundekure nigende, reka nanitahire. Ariko reka mbabwire ibi ngibi, ndandikira inteko ishinga amategeko ibyigeho. Ahubwo se numva igitekerezo kizima Ruha. Ubundi kare kose yabaye watekereje gutyo. Utarabona ngo agaramye agira ngo ijuru. Aha. Twigendere.